Ewana, reka njye ku mbuga ndebe ukuntu byifashe uyu munsi. Ngo nde? Ngo Radu, ngo Radu, ngo polisi yamufashe, yamujyanye kuri sitasiyo ya polisi. Ibi bintu ntibibaho. Kanze ndebe papa mbimubwire. Ngo Radu, ngo uyu, ngo ewana, ibi bintu ntibishoboka, ntibishoboka. Papa, uri aho ngaho uricaye urimo kota agacucu k'izuba, kandi umuhungu wawe, imfura yawe Radu, Yabaye iki? Yabaye iki? kuri sitasiyo ya polisi ngo arimo gucuruza ibimogi. Yabaye iki? Ngo sitasiyo ya polisi, ku mbuga nkoranyambaga bamushyizeho ngo acuruje ibimogi, none bamuhaye kuri sitasiyo ya polisi. None se ubwo ntabwo ubyumva? Umubonye hehe? Ku mbuga nkoranyambaga. None se ariko ko wiruka? Mbese ko mfata? Ndakubwira, ku mbuga nkoranyambaga niho bamushyizeho. Uriruka se ugiye he? Ako ubundi urajya Ugiye ku mbuga nkoranyambaga? Nese ziri hano muri phone yanjye. Zijya muri telefone yawe? Je yagize muri telefone yawe? Niho biri. Wenda wakwaganye. Ako se urajya? Uramfata, urambaza, uramfata. Njye ibyo ngubya ntabwo byumva. Nyine sitasiyo ya polisi yamufashe, urimo kumva? Mbwira. Irangije kumufata, ifotora amafoto ye, ihita iyohereza ku mbuga nkoranyambaga. Izo mbuga nkoranyambaga ziba hehe se? Ziba muri ino telefone yanjye no ku zindi telefone z'amahanga yose. Uyu ntabwo Ubanza wumve nyine. Umva, jewe nta kintu nakora uretse kujya kureba abatekinisiye bakaza bagafungura iki telefone cyawe, nkasangamo umwana wanjye. Ntabwo nabyihanganira njyewe. Banza wumve. Imbuga nkoranyambaga Mbwira, mbwira ni vuba, ibintu mbwira vuba. bafata, bagafata mashini bakabyohereza ku gihugu cyose. None ino phone yanjye nuyifungura urasangamo uwo Radu wawe. Ni polisi, ni polisi umufite. Njye reka njye kureba izo mashine, hanyuma nyitware. Nimutwara birahita bivaho, ntabwo njya kumubonaho. Papa, ndikomera kumbwira ngo uzi ubwenge, warize, ubaye injiji. Nese sibyo? None se Ni iki nakora? Nagiye kureba iyo mashine. Umva, jya kuri sitasiyo ya polisi ujye kumufunguza. Kuri sitasiyo ya polisi? Ndumamagayera. Papa, nawe ntabwo yumva. Halo, yego, ngo ni polisi. Ngo bimeze gute se? Ngo urumogi? Ntabwo mbyumva. Ntacyo, reka nze tumurebe. Reka nze murebe. Sawa, nta kibazo. Jesus is Lord. Bwana abayobozi, rwose twari tubitabye nk'uko mwari muduhamagaye. Rwose twari tubitabye ngo mutwereke uwo muhungu wacu, hanyuma mutubwire n'ibyo yakoze, hanyuma wenda twumve uko bimeze, nta kibazo. Nk'uko mubibona, umunyabyaha nguyu twamufashe. Reka dutegereze umuyobozi. Abantu rwose bigize abacuruzi ku mbaraga, kugera naho kuko bacuruza urumogi. Ntabwo ibintu ngomba mbyumva, ntabwo mba mbyumva. Baba baduha akazi kenshi. Umva polisi, ko nari mbitabye mu kibazo cy'umunyacyaha mwari mumpamagariye, yaba ari hehe ngo dukemure icyo kibazo? Humura, umunyacyaha rwose twamufashe, turamufite. Mwamunyereka tukabikemura. Rwose umunyabyaha nguyu turamufite nguyu. Jesus is Lord. What? Agiye se kandi ni uko twari tumufite, agiye he? Umuyobozi rwose araducitse. Oya, ubwo ngubwo nta kubacika guhari. Icyaha uracyirengera, turagufunga.